Nikaze muri kumwe nanjye Natasha kiza nizere gukomeza neza aho muri hose uyu munsi niba turi kumwe ndabizi yuko ushaka kuba ufite ikibazo birashoboka yuko uri kumwe n'umukobwa ariko ukaba ubona yuko wandika ntagusubize uhamagara ntagusubize cyangwa se ntago kwitayo nkuko ubyifuza ukaba wibaza niki kibyihishe inyuma ni kuki ashaka kuba yitwararika muri ubu buryo ndashaka kugira rero ngo nkubyire impamvu nyamukuru akenshi zituma abakobwa banga gusubiza messages cyangwa se kukwandikira nkuko ubikora cyangwa se guhamagara hari ibintu byinshi cyane biba bihishe inyuma abakobwa kenshi usanga mu byukuri bagusiga mu gihirahiro cyangwa se ntibagusubize kuko badashaka kugira ngo bakubyize ukuri ahubwo bakakwicisha iyo silence mu byukuri birababaza biravuna cyane bituma energy zawe zimanuka ukumva yuko nta wundi mukobwa ushobora kuba watakarizaho umwanya umukunda mu byukuri kubera yuko uwo nguburyo ariko kwitwararikaho ni ibintu biri kukuvuna cyane birashoboka yuko uyu mukobwa ibintu bitamurimo ikindi kintu cyambere ukwiye kumenya kuko niba umukobwa mu byukuri akwishimiye ntagushobora guca mu bihe nk'ibyo urimo uracamo kano kanya ikindi hano ugomba kumenya yuko buri mukobwa wese uhuye nawe mu buzima bwa buri munsi suko mu byukuri abagenewe kugira ngo akundane nawe icyo ni ikintu ugomba kwishyira mu mutwe yuko nubwo bitagenze neza ahangaha no kuvuga yuko mu byukuri ntago byari byanjye akenshi iyo hatirije ni hahandi usanga iyo ukomerezanyije n'uwo muntu ni bya bibazo uba ugiye kwishyiramo kuko aba yabikweretse hakiri kare ariko ukanga ukahagarara kwizima ukagwanarwana kugira ngo urebe yuko aba uwawe ibi rero ugasanga ni hahandi wowe wumva ubaye desespere you know kumva yuko mu byukuri kuba atagukunze nkuko bishaka biguciye intege wumva yuko mu byukuri waba imbata ye wamwirukanka inyuma umunsi ku wundi nyamukobwa nawe yabibona yuko ubikora nkuko akabona yuko mbese muri make usa nkawe umukontrola you know ubuzima bwe nubwo bwose akwereka yuko bitamurimo ariko uracyahatiriza sibyo ugasanga muri make utaye ibara imbere ye so mugiye iki kintu cyambere ubona yuko mu byukuri kitari ukunda ni byiza yuko wisubiza ku gaciro kawe ugahagarara kigabo ukamenya yuko niba wirukanka inyuma y'umuyaga nta n'umunsi n'umwe uzawufata nuko ibyo bintu mu byukuri atari ibyawe sibyo ikindi kintu ahangaha uyu mukobwa birashoboka yuko arimo arakugerageza abakobwa benshi bakoresha ubu buryo kugira ngo barebe yuko mu byukuri ubakunze cyangwa se ubitayeho ugasanga yuko arakwicisha iyo silence yo kubata gusubiza cyangwa se afata iminsi n'iminsi mu byukuri bimurimo ariko akagerageza akitwararika muri ubwo buryo bwo kukwicisha silence atakuvugisha cyangwa se aguhamagare kuko ashaka kugira ngo agushyire muri iryo geragezwa kugira ngo arebe ukwihangana kwawe uko guhagaze cyangwa se arebe niba ushobora gukemura ibibazo mu gihe uhuye nabyo ubu nabwo ni ubundi buryo mu byukuri umukobwa akoresha iyo ubona yuko adasubiza message zawe ashaka kugira ngo mu byukuri arebe uburyo uwihangana ikindi ahangaha birashoboka yuko nibwo ukimenyana n'uyu mukobwa umukobwa kenshi abashaka kugira ngo akwigeho amenye uri muntu ki ariko kuri ubu ngubu utangiye kuba wamusaba amafoto ye mumaranye igihe kigufiya cyane so iki ni ikintu nakubwira yuko mu bituma abakobwa bahita banga kugusubiza cyangwa se kukwitaho nk'uko byifuza ni igihe winjiye ako kanya ugatangira kumusaba amafoto nibwo mugitangira kuganira uti nyohereza amafoto yawe ndashaka kugira ngo ngire amafoto yawe muri telefone yanjye njye nkwitegereza so muri make kuri we akabona yuko umujeho kuko ukeneye yuko mu byukuri mukundana vuba na bwangu ntago bifashwe umwanya wo kugira ngo umwigeho ahubwo wowe usimbukiye kuba wamubwira uti naguhe amafoto aha nakongeraho hari igihe ugenda ukabizambya byose hahandi winjira umubwira uti ese ushobora kumpereza ifoto yawe yatuma ninjira muri mood ndabizi yuko muzi icyo nshaka kuvuga kano kanya ni iyihe foto urimo urasaba kano kanya so iki ni igihe
umukobwa mu byukuri azicara agatekereza ati uyu musore nubwo bwose ntangiye kumenyana nawe dutangiye kuganira ntagwa nzi neza nanjye simuzi neza ariko kuba ansabye ifoto ni ukuvuga yuko mbese agahita areba kure cyane mbese ni buri mukobwa wese iyo amuvugishije nibi ngibi ahita yisabira na amafoto ameze gutya na gutya you know amafoto usa nkaho utambaye yes niyo mafoto ndi kuvuga kano kanya so iyo winjiye rero uri gusaba amafoto nk'ayo ngayo umukobwa akenshi ahita afunga ikintu kitwa communication hagati yanyu mwembi ya icyo ni ikindi kintu niba ugikora urumva rero ikintu ukwiye gukosora kugira ngo icyo kintu mu byukuri ntikizabeho no ku muntu ubu butaha birashoboka yuko bikuvuna kutangira kuganiriza umukobwa utangiza ya majambo hi cyangwa se hello cyangwa se vite umeze ute ibintu nk'ibyo ngibyo utangira ijambo rigufiya cyane muri make ntago uhereza umwanya umukobwa impamvu yatuma asubiza message zawe ibi uzabisanga niba umubwiye hi cyangwa se hello cyangwa se bite gikobwa ibintu nk'ibyo ngibyo nta kintu kizima usa nkaho umubwiye ye cyatuma mu byukuri asubiza message zawe so ni byiza kumenya uti nayahe magambo nakoresha muri makeya ya afite imbaraga nyinshi cyane zatuma uyu mukobwa mu byukuri ahita ansubiza ako kanya niba mukeneye amagambo nk'ayo ngayo murabizi yuko mu byukuri ntacyo ntabagezaho wanyandikira ijambo yego aho hasi kugira ngo mbahereze interuro ahari zimwe na zimwe washobora gutangiza ikiganiro cyatuma umukobwa mu byukuri atangira kuganira nawe birashoboka yuko ukoresha ijambo rimwe iyo usubiza yes iki nacyo ni ikintu kigaragaza yuko niba umukobwa adasubiza message zawe nuko mu miganirire yawe surtout kuri text message iyo uri kumuganiriza usanga yuko utazi gukoresha sentence yatuma mu byukuri agumya aganira nawe urugero ufite imyaka ingahe aragusubiza ati mfite 25 urumva ko avuze 25 nta kindi arongera gusubizaho so ni byiza yuko ukoresha open ended questions kugira ngo ubone uburyo umukobwa afunguka akakomeza ikiganiro urugero aha ngaho wamubaza uti wibona ute mu bihe biri kuza imyaka 2 cyangwa se 5 aha ngaho urabona ko muhaye opportunity yuko yifungura akakuganiriza cyangwa se wamubaza uti niki ukora kikakuzanira umunezero mu buzima bwa buri munsi urumva yuko ubajije kibazo muri make yakiratuma agerageza kuvuga cyangwa se yisobanura bitewe n'icyo kintu umubajije bitari bya bibazo bito ubaza aho asubiza gusa yego cyangwa se oya so no kumenya uburyo umubaza ikibazo nabyo ni bimwe mu bituma asubiza kuko iyo uhora umubaza ibibazo bituma asubiza yego cyangwa oya niyo mwanya ahita gucika akavuga ati yes and no ndabirambiwe ifoke umbaza ibiganiro muri makeya bituma ikiganiro cyacu gikomeza ikindi kintu ahangaha cyanyuma niba umukobwa adasubiza message zawe menya neza yuko afite uwundi musore bashobora kuba barimo barakundana kano kanya ariko kugira ngo yifungure akubwire yuko mu byukuri amufite akenshi birabagora ariko kubimenya nta kundi nuko akwima umwanya we yanga gusubiza message zawe cyangwa se apele zawe ukabona rimwe na rimwe araza akakugumaho ariko mu mutima wafite ibanga yuko afite uwundi muntu ni hahandi usanga utangira guspendinga amafaranga yawe umuhereza ukabona uyu munsi aguwe neza uyu munsi mumeranye neza ariko ejo ubona yuko biracecetse niba wamwereje amafaranga uku kwezi ukundi kwezi ntuyatange ukabona ibintu bise bikonja yes iki ni ikimenyetso kikwereka yuko hari undi muntu bashobora kuba bakundana mu gihe ubona yuko ukoresha impano cyangwa se amafaranga cyangwa se umuhereza imitoma ituma hari acururuka mukaganira ukabona arishimye ariko wamara iminsi utabikora ibyo byose ukabona yuko birayonze nuko bishoboka yuko afite uwundi muntu barimo barakundana ariko wowe uri gukoresha iyo ntwaro y'ibyo bintu ufite mu ntoki zawe cyangwa uri kumuhereza kugira ngo umugumane yes
So nibyo ngibyo ntekereza yuko bishobora kuba bituma umukobwa mu byukuri adasubiza message zawe cyangwa se kuguhamagara bitewe n'izo mpamvu zose mbahaye. Waba ufite izindi mpamvu zituma umukobwa adasubiza message cyangwa se apele zawe aho hasi, biradushimisha cyane yuko watugira ayo mabanga kugira ngo bamenye ibyo bimenyetso byose abakobwa bagaragaza ahari ntigeze nganiraho. Yes, ni ukunze video y'uyu munsi rero wibuke wihe thumbs up, ikindi ukore share n'abandi kugira ngo ifashe abafite ikibazo nk'iki ngiki. Turi kumwe rero, Imana ibakomeze cyane. Ciao ciao, bye bye.